Wa mukwe muhire we, tugutegerezanyije amatsiko menshi cyane, kandi ni ngombwa tubitse amabanga menshi cyane. Mu by'ukuri ntabwo tuzi igihe uzozira, icyakora Yesu nuza tuzasa nawe. Mukwe muhire we, tugutegerezanyije amatsiko menshi, kandi ni ngombwa tubitse amabanga menshi. Mu by'ukuri ntabwo tuzi igihe uzazira, icyakora Yesu nuza ayiwe tuzasa nawe. Twebwe abakiriho dufite ibyo byiringiro, n'abapfuye bizeye barabifite. Barabifite. Twambare neza tumusanganire. Musanganire. Araje, nuko araje, araje. Turabizi, mu nzira harimo ibiduca intege, amajwi menshi adusakuriza ngo ntituzagerayo. Satani akatwereka ibihanga by'abiciye mu nzira, ariko murwane mujya imbere, ingororano ziriho. Ariko murwane mujya imbere, ingororano ziriho. Abizera mukomere cyane, ingororano ziriho. Ariko murwane mujya imbere, ingororano ziriho. Mwihangane, tuzabona ibihembo iwacu mu ijuru. Ariko murwane mujya imbere, ingororano ziriho. Turaharanira ibitaboneka, ibitagaragara. Niyo mpamvu tubiba mu gitondo n'ikigoroba. Turakora nk'abacika isi tudasezeye, turakora nk'abategereje ingororano z'umukiza, turakora nk'abategereje ubwami butazashira. Ariko abarya batsinze tuzambarayo. Ariko abarya batsinze tuzambarayo. Hari ibihembo ku bihanganye, mukomere. Ariko abarya batsinze tuzambarayo. Hari ibihembo ku banesheje isi na Satani n'umubiri. Ariko abarya batsinze tuzambarayo. Kumarana imibabaro, kubwirana y'amagambo. Ariko abarya batsinze tuzambarayo. Yesu ashimwe cyane. Dushimiye Imana iduhaye uyu mwanya wo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana muri gahunda nziza korali Jehova Jireh bateguye kugira ngo batugezeho indirimbo, ndetse banaduteguriye ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha mwese. Rero muzakurikira iri jambo ry'Imana, haba muri uyu mwanya ndetse n'abazaza nyuma, turabiyegereje kandi tubasabiye umugisha w'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo, igice cya 22. Turasoma n'umurongo wa 8. Dusome mu izina rya Yesu. Maze abwira abagaragu be ati: "Ubukwe bwiteguwe, ariko abari babutorewe ntibari babukwiriye. Nuko mujye mu nzira nyabagendwa, abo muri bubone bose mubahamagare baze batahe ubukwe." Abo bagaragu barasohoka bajya mu nzira, batoranya abo babonye bose, ababi n'abeza. Inzu yo gucyurizamo ubukwe yuzura abasangwa. Umwami yinjiye kureba abasangwa, abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe. Aramubaza ati: "Mugenzi wanjye, ni iki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe?" Nawe arahora rwose. Bene data, nagira ngo tuganirire ijambo. Mfite intego yo kubabwira ngo umukwe araje, twitegure, twambare neza, tumusanganire. Haleluya! Mwabyumvise no mu ndirimbo ko batubwiye ko umukwe aje, kandi ibyo ni ibyiringiro dufite. Ibyo byiringiro bifite ubugingo. Turashaka nawe kugira ngo ubigire ko umukwe aje. Ariko niba aje, umwifato wacu ni uwuhe wo kumwitegura, wo kumusanganira? Muramfasha dutekereze kuri iri jambo ry'uyu muntu, uyu muntu wagaragaye kuri uyu murongo wa 11. Bibiliya yavuze ngo umwami yinjiye kureba abasangwa, abonamo umuntu. Niba yari umugore, niba yari umugabo, niba yari umusore, umukobwa, ntabwo biriya bivuze, ariko yari umuntu utambaye umwenda w'ubukwe. Abajya batebya baravuga ngo abantu ngo bazatekinika ngo kugeza no mu ijuru, ngo abantu bazatekinika ngo kugeza bageze ngo wageze kumbwira ngo azarigeramo ku ngufu. Ese uzarigeramo ute utarihannye, utarizeye Yesu Kirisito ngo akubere umwami n'umukiza, utambaye umwenda w'ubukwe? Ese ubundi uzakirwa se? Reka turebere riri jambo. Urabona yuko ibirori ntibyatangiye umwami nyir'ibirori atabanje kureba niba binjiye bose ari bo bagombaga kwinjira. Abantu rero binjiye, inzu yuzuye, ubwo ni inzu y'ibirori. Arangije ati: "Ndafungura réception ndangije kureba." Aragenda rero areba abantu binjiye, abonamo umuntu. Ariko umva, uyu muntu nanjye njya mutekerezaho gusa. Ikintu ngewe nabonye ni uko yasuzuguye abagaragu barimo bararika abantu baza mu bukwe, kuko basobanuye ibigomba, ibisabwa, imyenda baranayitanga. Ati: "Umwambare gutya, mwambare gutya, mwambare gutya." We rero aramvuga ati: "Ntayo nambara, iyo myenda yanyu ntayo nambara." Agenda nta mwenda w'ubukwe. Yari azi rero yuko bashobora kumwakira, yumva yuko nyine yahageze, aravuga ati: "Ubuze ko ninjiye hari uza kunsohora." Ariko ibintu by'Imana irinde kubizanamo imiseko, mwirinde kuzanamo ibintu by'akamenyero. Ibintu by'Imana ntibimenyerwa. Umwami yaraje aracunga ati: "Eh, ko mbona harimo umuntu utambaye umwenda?" Aramwegera, aramubaza ati: "Mugenzi wanjye, niki cyatumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe?" Ikigaragaza ko yari abizi kuwambara, ahubwo ntawambare. Arahora rwose. Kuki atisobanuye? Niba yari ari mu kuri, kuki atisobanuye? Niba ataranabizi, kuki atisobanuye? Ahubwo yari yasuzuguye. Ubu bukwe abazabujyamwo, abazabwakirwamo, ni abadafite agasuzuguro, ni abatarasuzuguye ijwi ry'Imana, ni abatarasuzuguye icyo Imana ivuga, ni abumviye, ni abemeye kuyoborwa n'Umwuka Wera, ni abemeye gukora icyo Imana isaba, ni abirinze ya majwi y'abadusakuriza. Hari amajwi y'abaduca intege avuga ngo: "Ariko ubundi muzagerayo?" Abantu birinze ayo majwi bakavuga ngo: "Tuzagerayo, utujyana aho atujyana arahazi, yaradufashe, azatugezayo." Niba utaremeye ko gufata, ntabwo uzagerayo. Reka mbabwire, uyu mwenda mutaza kujya gushaka imyenda y'umweru n'imyenda y'amakositime n'amakaruvate n'amabaze n'imyenda ihenze, ngo ugira ngo niwo mwenda w'ubukwe ndi kuvuga. Reka nkubwire ibintu yari yaje afite bitemererwa abantu bari mu nzu mo imbere. Murebe Ibyahishuwe, Ibyahishuwe igice cya 22, umurongo waho wa 12. Ibyahishuwe igice cya 22, umurongo wa 12, haravuga ngo: "Dore ndaza vuba nzanye ingororano, kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze." Umurongo wa 13: "Ndi Alufa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo." 14. Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo, kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. 15: Hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora. Ngibi ibyo yinjiranye. Yinjiye abeshya, yinjiye ari umusambanyi, ari umurozi, ari umwicanyi. Urumva we aranabeshya, ariko aranabikunda akanabikora. None nawe ngo arashaka kwicara ku meza y'umwami nyir'isi n'ijuru yateguye yo guhemba abanesheje. Indirimbo yatubwiye ngo hari ingororano z'abanesheje. Mwibuke iryo jambo. Abantu bo bajya bumva ngo hari ingororano bagaseka, bakishima, ariko abanesheje ntushake ko bivugwa. Hari ingororano z'abihanganye. Wowe ukumva izo ngororano birakunejeje, ariko kwihangana byarakunaniye. None uzahembwa ute utajya utsinda icyaha ngo ugitsinde ukineshe? Utihangana uzahembwa gute? Abazemererwa kwinjira mu marembo no kurya kuri kiriya giti cy'ubugingo ni abanesheje. Reba ikigeragezo ufite, urwane nk'uko Kirisito ashaka kurwana. Reba ingorane ufite, urwane nk'uko Kirisito ashaka kurwana. Ufate kwizera, ufate ijambo ry'Imana, ufate amasengesho, ufate indirimbo, uvange. Iyo miti irakora, iyo miti irakora, maze utsinde Satani. Fata amasengesho, fata ijambo ry'Imana, fata indirimbo. Iyirize ubusa, ihangane, birakunda. Haleluya! Ihangane, birakunda. N'abo dufite b'intwari barabishoboye. Niba hari uwabishoboye, nanjye nzabishobora. Njye ngira principe ivuga ngo ubwo uriya yabishoboye, nanjye nzabishobora. Ubwo Yesaya yanesheje, nanjye nzagerayo. Ubwo Aburahamu yabishoboye, nzabishobora, nizere. Ubwo Dawidi yabishoboye, nanjye nzabishobora. Bibiliya tubwira ngo Yohana yabonye umubare w'abantu batabarika bagezeyo, nanjye nzagerayo. Ngira kwizera ko tuzagerayo. Wirinde kugenda utambaye umwenda w'ubukwe. Nagira ngo rero nkurarikire gukizwa neza, nkurarikire kwakira Kirisito ngo akubere umwami n'umukiza, kandi nkurarikire kuguma hafi ye. Hari ukumwakira, hari no kugumana nawe. Imana igufashe. Ubu wambaye umwenda w'ubukwe? Ubu urawambaye? Muri uyu mwanya tuvugana urawambaye? Niba utawambaye rero, ubwo ufite ibyaha. Ibyo byaha byiyambure, ubivemwo, hanyuma wambare umwenda w'ubukwe, uwo mwenda udaraje, wera, urabagirana. Yohana yarabivuze mu Byahishuwe ngo ni imirimo yo gukiranuka y'abera. Ntabwo ari iy'abanyedini, ntabwo ari iy'ababatijwe amazina ya gikirisitu, ni imirimo yo gukiranuka y'abera. Reka tugusengera, Imana ikubabarira. Ushaka gukizwa, ushaka gusaba Imana imbabazi, Imana ikugirire neza mu izina rya Yesu Kirisiti umwami wacu. Mwami Imana, ndagushimiye. Ijambo ryawe ni rizima, rizahora ari rizima. Turagushimira ko ushaka yuko twitegura ubu bukwe. Umwiteguro ni uwuhe? Ni ukwezwa, ni ukwirinda ibyaha. Umwiteguro, uyu mwenda turashaka kuzaba tuwambaye. Tubonye ko ibirori bitazatangira aba hatabayeho kureba niba babwinjiyemo, abinjiye mu bukwe bambaye umwenda w'ubukwe, hatazagira abasohorwa, kuko bari abazaba hanze baragaragaye n'abazaba mo imbere bagaragaye. Unesha niwe uzemererwa kwinjira muri ruriya rurembo, unesha niwe uzemererwa kwakirwa. Unyemerere Mana, uduhe kunesha, uduhe kwihangana, kandi uduhe gutunga ijambo ryawe mu mitima yacu. Abemeye kwihana muri uyu mwanya, ubahereza imbabazi. Bibiliya tubwira ngo umushinga ufite w'imbabazi ni umushinga uhora wunga uko bwije n'uko bukeye. Utubabarire Mwami, uduhe imbaraga z'ijuru, uduhe imbaraga zikwiriye abera, uduhe gutsinda. Ingororano n'iz'abanesheje, uduhe kunesha. Urugamba rutukomere urwo ariko rwaba rumeze kose, ubwo wanesheje natwe tuzanesha. Ni wowe udutsindishiriza. Uduha imbabazi, tuzuza umwuka wera, uduha ibyishimo by'ijuru. Urakoze Mwami, uyu mwanya turagushimiye. Abo babariye turabagushimiye, abo wahaye imbaraga turabagushimiye. Mu izina rya Yesu, ukomeze uturere, turere mu ijambo ryawe, tuba abana mu rugo, dukora icyo usaba, dukora icyo ushaka, ko dusabye Imana ikomeye mu izina rya Yesu Kirisiti umwami wacu. Amena, amena, amena.